Ugishishasha kuvuga ni ryari ndiryo umwuka nago twagendana mu kindondora nago twagendana mu kimenya nago twagendana mu gisenga yo kwiyiriza nago twagendana mwebwe oya ni mubanze munogorwa iryi buryo eh ndakwibutsira ijambo bita buryo ni ijambo rikomeye cyane ndafashijwe gihozo kandi njye iyo mfashwe se ntegereza ko ufashwa ndafashwa njye uganje nkabyiyumvamo mwumva ndafashijwe no haleluya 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 Sashimwe bene data bakurikiye kwizera Yesu TV nshimiye Imana mu mutima wanjye kongera kubana namwe amahoro y'Imana nabi muri mwebwe ndanezerewe mu mutima wanjye kongera kugaruka kubana namwe tuganira ku magambo y'Imana afite ishimwe mu mutima wanjye kuko nda amahoro Imana yacu nihabwa icyubahiro mu nyemerere dutangire dusenga Imana kugira ngo dusome ijambo ry'Imana Yesu aduhana umugisha Imana nkuru ni wowe uri hejuru ya byose ni wowe ukomeye Ahwanye nawe mwisi no mwijuru tugufite nago twifuza undi murengezi komeza amaboko yacu kandi ubane natwe mu kiganiro tujye kugirana cy'ijambo ryawe bimenyekane muri Isiraheli ko dufite Imana ifite ikirema ikagikomeza unyemerere abantu baryumvise bahindukizwe nibyo kandi ubashoboze kunesha icyaha n'igisa nacyo udukomereza amaboko komeze kweza itorero kugira ngo data ubwo tukurindiriye tugutegereje Unyemerere abantu bawe bagume mu mwanya umwe ndagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga mu izina rya Yesu amena reka tuganire amagambo y'Imana nkuko bisanzwe nitwa Igihozo Josiane ndo umugore ufite umugabo umwe n'abana batandatu turaba Kristo mu mutima niho tugamije gukirizwa cyane ndetse n'inyuma rero numva muri iyi minsi nta kivuga ku by'idini cyane ahubwo navuga ku by'itorero kuko itorero ryo rizabona umwami Yesu naduhana umugisha reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Samweli wa mbere ibice byaho ni 11 umurongo waho wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu tureta dusimbuka dusome umurongo w'9 hanyuma dusengere muri iryo jambo Yesu aduhana umugisha handitse amagambo avuga ngo hanyuma nahashe umwamoni arazamuka agerereza ateganye ni Yabeshi Galiyadi abi Yabeshi bose baramubwira bati dusezerana isezerano nawe maze tuzagukorere nahashe umwamoni arababwira ati niba mwemera ko mbanogora amaso y'iburyo tuzasezerana bahindura igitutsi ku Isiraheli bose abakuru bi Yabeshi baramubwira bati ubu turetse iminsi 7 kugira ngo dutume nabaza zigende igihugu cya Isiraheli no mu ngabano zacyo zose nuko niharamuka buzo kudutabara tuzagusanga 9 murongo w'9 aravuga ngo nuko babwira za nabaza bati muzabwira biya Beshi Galiyati muti ejo kugasusuruko muzatabarwa nuko nabaza ziraza zibwira biya Beshi baranezerwa mwakire neza ijambo ry'Imana aya ni amagambo y'abantu biya Beshi Galiyadi Bibiliya itubwiyeho ko bari bafite umugabo witwaga Nahashi uyu mugabo yari umunyabwenge kandi yarakomeye mu bigaragara yarafite amaboko kuko amaboko niyo bari bakeneye muri icyo gihe abisiraheli cyari cyagihe abisiraheli bari bategereje kubona umwami kandi ni igihe bari bategereje ko batoranyirizwa umwami wo kubayobora hanyuma rero icyo gihe bari bameze nk'abari mu bushomeri cyangwa se bashomye nta muntu bafite wo kubayobora umuntu wese yumva akeneye kumva icyo ubutabazi bw'Imana bwakora Bibiliya iratubwiye ngo mu gihe bari bakiri muri urwo rungabangabo bahita babona umugabo witwa Nahashi uyu Nahashi iyo usomye neza Bibiliya komanteri isobanura ko yari umugabo uvuka muri bimwe mu bihanda muri bya bihanda nka bya Goliyati yari ikigabo kinini kandi kirekire kandi w'umunyembaraga umurebye inyuma wabonaga akomeye ngo abisiraheli bamubonye bizezwa nuko bamubonye ndagira ngo munyumve neza bankurikiye ntago bijejwe n'agakiza ntago bijejwe n'imbuto bamubonanye ahubwo ngo baramwitegereje ubunini uburebure ubugari imvugo ye baravuga bati uyu muntu ashobora kutuyobora ngo baramubwira ngo twemerere dusezerane isezerano ndagira ngo munkurikire neza uyu mugabo bamubwira aya magambo yo ko ngo bashaka kugira ngo abayobore bakoresheje ijambo abisiraheli bajyaga bakoresha rivuga gusezerana ndakwibutsa ko umwisiraheli wabwiraga mugenzi we ngo dusezeranye isezerano nge nawe byabaga ari ihame ku buryo atari ibintu umuntu yapfa kuvogera uko abonye byabaga ari ihame ku buryo atari ibintu umuntu yakwinjirira ngo abikoreshe uko yishakiye byabaga ari ikintu gikomeye gusezerana
gusezerana gusa la bitandone gere ikintu bita gusezerana kuvugana gusa byabaga ari ibintu byo kwitonderwa kuburyo umuntu atabivogera ngo ahita agenda ngo kuvanga vange mwarasezeranye munyumve neza noneho ngo baramubwira ngo twemerere dukoreshe isezerano ikimenyetso gikomeye muri Isiraheli kitwa gusezerana dusezerana isezerano maze nituramuka twemeranyijwe tuzagukorere Imana yacu nihabwa icyubahiro kandi Imana iduha ubwenge ntago nzi aho uri gusezeranira muri iyi minsi ariko nakubwira ngo Imana igushyigikire ikurinde gusezerana amasezerano utazasohora haya sire bone tando sinzi ko kantu mvuze mukumvise Imana igushoboze gusezeranya ibyo uzakora kuko gusezerana kw'Abisiraheli kwabaga ari ikintu gikomeye cy'ikimenyetso kigaragaza hagati yabo basezeranye ko bagombaga gusohoza ibyo bavuganye noneho ngo baramubwira ngo dusezerane uyu mugabo Nahashi munyumve neza abitegereje intambuko unyumve abitegereje imagararo abitegereje imibereho abitegereje uko babayeho abonye inzara n'ubukene abonye uko bahagaze bameze nk'izataye umwungeri abonye uko bahagaze bameze nk'ababuze aho bekerekeza abakubita ikintu gikomeye sezerano rikomera ngo kugira ngo dusezerane nuko mbanogora ijisho ry'iburyo ni munyumve neza ubundi mu bwoko bw'Abisiraheli kugira ngo bwambuke inyanja itukura bwakoresheje ijisho ry'iburyo haleluya haleluya nta muntu buriya wabasha kwambuka ibihe turi gutambukamo adafite ijisho ry'iburyo birakwiye kugira amaso ariko kagira ry'iburyo mana ishimwe ntago nzi niba abaheburayo duhanyije umurimo n'umwuga barimo banyumva neza ngo bumve ikintu bita ijisho ry'iburyo ababisiraheli kugira ngo babashe kwambuka reka nkwibutse usubire inyuma gatoya bageze ku nyanja itukura nyumve neza bibiliya iravuga ngo nuko imbere yabo hari inyanja inyuma ari ingabo za farawo imbere no hirya ari imisozi uwiteka zanamo ikintu bita inkingi y'umuriro iyi nkingi ntago yabonywe n'abaye Egiputa ahubwo yabonywe n'Abisirayeli bari bafite ijisho ry'iburyo reka nkwibutsa kandi kantu ibutsa nanone ejo bundi ahangaha igihe Elisa yari arimo arwanywa bibiliya iravuga ngo abantu baramugota bagota urugo yari arimo ngo abantu benshi cyane ngo baje kumureba umugaragu we Gehazi we yari afite ijisho rimwe ariko nta ry'iburyo afite haleluya haleluya ngo bakireba hanze ngo ahita abona ko hari ingabo ngabwira shebuja ati turapfuye turashize turakomerewe kuko uyu munsi ndo ingabo ziratugose ariko kuko yari afite ijisho desire bini tando ngo Elisa aramubwira ngo uwiteka we mukore ku maso agirije ijisho ry'iburyo areba ingabo zitugose iyo umuntu afite ijisho hari ahantu areba abandi batabona iyo umuntu afite ijisho hari ibyo yiringira abandi batakiringira iyo umuntu afite ijisho hari imbaraga akoreramo abandi batafite haleluya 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 ndashimira Imana igitanga ijisho ry'iburyo aha rero ngo niho izi ngabo Nahashi yazibwiye ijambo rikomeye munyumve neza munega amatwi arisaba arasaba ikintu gikomeye aramubwira ngo tubabarire mutwemere kugira ngo ngirane namwe isezerano nuko mbanogora iry'iburyo haleluya dore umurimo w'Imana ahantu uri gupfira muri iyi minsi imeruka nuko abantu badafite ijisho Haleluya abantu barareba ibigaragara nibareba ibyejo abantu barareba ibiboneka ntago bareba ibindi bitaboneka ariko Paulo yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ntago nyireba kubiboneka na Timoteyo yandikura urwandiko aravuga ngo ntago nyireba ibigaragarira amaso ahubwo ndikureba ibitaboneka ibi bibonwa n'umuntu ufite ijisho ry'iburyo ibi bibonwa n'umuntu ufite ijisho ry'isengesho ibi bibonwa n'umuntu ufite ijisho ry'inzozi haleluya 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 ndabinginze Abisiraheli bene data kuko aribo turi kuganira muri kibaya kitwa TV ndabinginze yemwe ni munyemerera twongera twakimana amaso haleluya twongera turebe imbere twongera twibutswa amasezerano twongera twibuka abo turi bo twongera twibuka inzozi twarose twongera twibuka ikimana yatuvuzeho turi kadeshi y'ibaruneya ala ziri birina ele topise regere nago bikwiye ko turebe ibigarukira ha gusa nago bikwiye ko turebe iby'abantu bavuga gusa nago dukwiye ko turebe iby'abantu bambaye gusa nago dukwiye ko turebe iby'ahantu umunaga ahubwo dukwiye kureba n'ibindi abantu batabonesha amaso kuko twebwe turi inaha tumeze nk'abagenzi mu rugendo nago inaha ari iwacu twe dukomereje iriya aho abandi batareba twebwe niho turi kugana haleluya ndashimira Imana y'amahoro ko hari abandi dufatanyije urugendo nago nitaye kuba yicaye nago nitaye kuba atakigenda nago nitaye kubanegura nago nitaye kubamvuga ahubwo nitaye kuba dukomezanyije urugendo Imana yacu nihabwa icyubahiro ngo Nahashi arababwira ngo kugira ngo nkorane namwe amasezerano nago twagenda namufite rya jisho ayiwe
ubwijisho yashaka kuvuga ni rya rindi ry'umwuka ntago twagenda na mukindondora ntago twagenda na mukimenya ntago twagenda na mugisenga yo kwiyiriza ntago twagenda na mwebwe oya ni mubanze munogorwa iryo buryo Hey, ndakwibutsira ijambo bita uburyo ni ijambo rikomeye cyane ndafashijwe gihozo kandi njye iyo mfashwe se ntegereza ko ufashwa ndafashwa njye ubwanjye nkabyiyumvamo nkumva ndafashijwe no haleluya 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 ndagira ngo nkwibutse amagambo abiri utaruzi ijambo bita uburyo uzaperereze Dawidi yanditse amagambo akomeye arava ngo uwiteka we iyo urambuye ukuboko kwawe kw'iburyo Siritopre ijambo bita iburyo iburyo hakorera umugabo ntago bava gukorera umuntu wese ubonetse iburyo bw'Imana hari ikintu gikomeye wibuke Yesu abwira abigishwa be yarabwiye ngo umunsi nzagaruka intama nzazishyira iburyo izindi hene nzishyira ibumoso wowe uri mu kihe gihande uri iburyo cyangwa uri ibumoso dufite abantu bari kurebera mu moso gusa mu moso bareba ibibi gusa nago bareba ibyiza dufite abantu bakurikira umuntu bakamukukira mu ndyo gusa mu moso gusa batareba iburyo ariko ndabingingiriyera desire bore tando murenza amasi ibyo mureba ahubwo tureba imbere detando umuririmbyi aravuze ngo nimuze tureba imbere dutegereza igitondo ngo twiringire imana yacu nizakora imirimo haleluya ngarababwira ngo kugira ngo ngendane namwe ndabanogora amaso y'iburyo abayisiraheli ngiye gusoza mana ngiye gusoza kandi ndafashijwe mana we haleluya ngo abayisiraheli bumvira ijambo ababwiye bashyira mu nyurabwenge ubundi mbere yo kuvuga amagambo menshi jyubanze ushyire mu nyurabwenge niki gituma abantu badafite inyurabwenge ngo baranze bashyira mu nyurabwenge baramwe batuke ibyo tusabye biroroshye kutunogora y'iburyo nta kintu bitubwiye ariko reka tubanze dutume nabaza yewe mwisiraheli ugihagaze we nari nkwinginge y'Imana ni wemera ibikunogora amaso ni wemera ibigufataho ijambo ni wemera ibikumaramo imbaraga utaratuma intabaza ndafashijwe we haleluya ni wemera ikintu na kimwe cyatuma wowe ubwawe utabanza kureba niba iki kintu kitagiye kukunogora ngo baramubwira ngo kugira ngo twemere ibyo tubwira turabanza dutuma intabaza zigende zijye Galiyadi zijye Yabeshi hose zirebeyo nizibura umuntu wo kudutabara yo bicyase gusobanura ngo nago ntange inaga gaciro yanjye gihozo nago nakwemera kuno bato bukushaka naratabazi yera nago bishoboka nago nakwemera kurya ibyashinganywe naratabazi yera nago nakwemera ibyo wankoresha wowe naratabazi yera haleluya ngo rwango nituburu dutabara ngo tuzaza tugusange mwabisiraheli ngo baragenda bagiya beshi bagigari yedi ngo bazengurutse ahantu hose bibiliya iravuga ngo nibwo bakubitanye n'uyu mugabo witwa Sauli ibyo bakubitanye uraza kubisoma muri cya gitabo haranasomye ibice 11 ngo ariko ngo ku murongo w'icyenda niho njyewe nagarukiye ngo bakihagera ngo nibwo Sauli yabasubije amagambo akomeye aravuga ngo mugende mubwira biya beshi ugende ubwira bene wanyu ubwira abadayimoni baguteye iki gitondo ubwira amajwi y'abadayimoni ari kukongorera ubwira satani uguteje ubwo burwayi mubwira biya beshi y'igari yati ngejo ejo kugasusuruko tuzatabarwa haleluya hatabarwa uwizeye hatabarwa uwiringiye hatabarwa uwabanye neza ni imana umuntu wese wabanye n'Imana neza aratabarwa na shiti haleluya ngo ruvuga ngo mugende mubabwire ngo ejo reka niganirire kuri ejo dusenge shuti yanjye uyu munsi umuntu yaguseka ariko ejo akaguha amazi uyu munsi umuntu yakukodesha inzu ejo nawe ukamukodesha ejo ejo n'ahantu Imana ifite mu kiganza cyayo uyu munsi watangira usabiriza ejo nawe ugatanga haleluya uyu munsi watangira babona bidashinga ariko ejo bigakomera ejo h'umuntu hari mu kiganza cy'Uwiteka ejo hawe higira umuntu ugutesha umutwe ngo nukuri mu bigeragezo nukuri mu ntambara nukuri kurwana urugamba hoya ejo byahinduka haleluya ejo uwasabaga yatanga ejo wari utagigenzaga yagenzwa ejo wari ugirimo kwiyakarifute ejo nawe yayitanga ejo h'umuntu hari mu kiganza cy'Imana ndashaka ko dusenga Imana tukongera kubwira Imana ngo turinde kunogorwa kuko ejo byashoboka ibyari byaranze byakwemera haleluya ejo nawe washyingirwa haleluya buriya nawe ejo wakwitwa mama w'abana ejo wakuba ku rugo rugakomera humura ejo rwose byakunda uyu munsi bishobora kuba biri muri mwe ejo bikajya muri prince haleluya ejo byashoboka uyu munsi ushobora kuba abantu bakuvuga n'icyo
cyongereza bakakuvugana igifaransa bakabona ntacyo usoboye ejo ba uyu munsi baguseka ariko ejo bakakubaririza ngo mbese twakurahe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana haleluya narimba sabiye kugira ngo uyu munsi uri gutotezwa uri kuba mu buzima bw'ibigeragezo w'intambara zishe ejo byahinduka nongera ngaruka ku muntu wese uri mu byaha yewe wowe uyu munsi ushobora kuba kunywa inzoga byarakubase ariko ejo byahinduka wikwiheba ngo Imana yarakuretse uyu munsi ushobora kuba uri umwicanyi ukomeye ariko ejo Imana yaguhindura haleluya naracyari ibyiringiro niko Yobu yavuze ngo yuko igiti iyo gitemwe kijya cyongera kigashibuka ngiyo cyumvishije imvura Mani ihabwa icyubahiro iyo cyumvishije imvura kirongera kikagira amashami y'ibitonome tugiye gusenga Imana ntago nzi wowe aho uri kubariza ntago nzi wowe ari gutabariza ariko aba bantu ngo bigariyadi baravuze ngo nago twabyemera gusuzugurwa bene ako kagene reka duhenda henda Imana ihagarare ku maso yacu nari mvuze ngo uwiteka ahagarare ku maso yawe uwiteka ahagarare ku muhamagaro wawe uwiteka ahagarare ku wuriwe Imana y'amahoro wakoreye ihagarara aho desire bore tando aho satana ari kukurasira ongere kuvuganire mu izina rya Yesu kandi ndeka mbabwire n'ukuri ari amagambo ajya mfasha avuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyega abantu babona bawunyeganyeza abantu impamvu bavuze ngo utabashika kunyeganyega nuko hari ibiwunyeganyeza hari ibiwusunika hari ibiwubwira ngo vaho uri wa musozi we ariko ngo bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyega ngo ahubwo uwo ruhamye Mani ihabwa icyubahiro ngo kandi nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni kuwiteka uyu turi kuvugira uyu nicaye imbere uyu ni kuvuga mbabwira nafite ubwoba uyu witeka ni kwameze n'abisiraheli Imana idushyigikire yongere iduhagarareho Imana igukomereza amaboko ntago nzaho warasiwe ntago nzaho wanogorewe birashoboka ko ibihe byawe byo gusenga byakunogowemo tugiye gusenga birashoboka ko igihe cyawe cyo gukizwa cyakunogowemo birashoboka abantu bazi ko urumuro ukora ariko utariwe kubera amagambo mabugira kubera ubujajwa birashoboka ko abantu bazi ko uhagaze ariko waraguye birashoboka ko abantu bazi ko urumurokore ariko wararambaraye sinza aho uhagaze sinza aho wanogorewe ariko tujye guhenda hindi Imana ifite ubushobozi bwo kugarura izindi ngingo niyo yonyine nabonye igarura ingingo simbura ngingo kuko niyo yaturemeye amaso ni nayo yaduha andi maso haleluya Imana yongera iguha ijisho rikwiranye n'urya Abisiraheli Imana ari duhana umugisha tugiye gusenga Imana ntago nza aho uherereye ariko aho uri hose waba uri muri biro waba uri mugenda mu modoka waba uri mu kazi waba uri mu nyumva wicaye iwawe waba uri mu nyumva ndakwinginze kora ku mutima wawe dusengane ubwire Kristo ngo nyeneye yandi maso kera narahanuraga kera narasengaga kera narabwirizaga kera nararirimbaga ntago nza kuhagaze ariko waranogowe waranogowe iyo umuntu yanogowe asigara kubishamara abantu bakajya bagira ngo arahagaze ariko yararangiye nta nzoza kigira nta yerekwa nta gisoma ijambo nukumva gusa ngo yarakijijwe ariko aheruka agakiza kera data watwese kugarurira agakiza akugarurira imbaraga z'agakiza kandi wakina insinzi y'agakiza ikomoka mu ijambo ry'Imana mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mana turagushimiye haleluya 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 Yesu shimwe turagushimiye kuri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera niwe mana desire bone manda wiringije abantu ubugingo kandi uzabuduha izina ryawe ni ryubahwe nsengiye bene data banogowe kubera iminsi kubera ibihe kubera aho bahagaze kubera aho bari kubera aho baherereye kubera utuzi kubera ubuzima umuntu yanogorwa iminsi yamusatira nahasha katunogo nahashara twinjirira katwereka ubuzima akatwereka akazi akatwereka business akatwereka ibintu bitandukanye bigatuma abantu banogorwa ariko ndasenze wongera utugarurira amaso y'agaciro amaso y'abarokore amaso y'ijambo amaso y'umwuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kandi ubabarira uyu muntu uri gusaba Imana imbabazi kubw'ibyaha bye umweze rwose wandika amazina ye mu gitabo cy'ubugingo umwemerera kugarukeho umwemerera mwamumuzure izina rya Yesu Kristo kandi acyumvira ijambo yifuje kongera kugarukira Imana hari n'undi waguye ndemusengeye ngo umubyutse yahoze asenga yahoze aririmba yahoze ari umusenzi ariko Satani yaramurashe aramunogora ndagusengeye nawe ngo ugarukire Imana kandi ukibyatura Imana nikugarure mu izina rya Yesu nongeye gusengera bera turi kumwe mu rugendo abagenda baraswa amasasa atandukanye ariko ndasenze ngo bakomereze ubu
ngore kuko ari wowe muri nguma uduhanagure mwami wongera utweze rwose duhagarare mu murimo tudatsinzwe n'urubanza kandi udukomereza amaboko nyiringaba imana mushigikira bera mu izina rya Yesu twambika imbaraga utuvuganire turagutabaje kuko wumva gutabazwa mu izina rya Yesu urakoze kuko ubikore kwibayisha senge y'abarwayi barashuka uburwayi manu bakize ubabohore abafite ibyifuzo bitandukanye mbishyize imbere yawe ni wowe ujumenye ibidukwiriye ubasha gukora cyane ibiruta ibyo dutekereza ukwimbaragaza we zingana ngaho kwera kwawe ni kugaragare kuri bo tuzumva amashimwe n'imirimo ukoze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turakoze amena shalomo shalomo amazina ni Joso Josiane ukeneye ubundi busobanuro cyangwa umva ibyo washaka kungisha inama cyangwa ngo dufatikanye gusenga nimero yanjye ni 0783499959 0783499959 shalomo Yesu abahe umugisha mwinshi.